Era mbwiye ngo agiye gushaka akazi Kigali. Aje ubwa mbere yaragiye aragaruka. Ubwa kabiri aragenda. Ku nshuro ya gatatu azatwite. Azatwite nanjye nta kuntu nari meze nabyakira nk'uko mbibona nanze kumuterana ngo mutere agahinda. Nakoze ibishobotse mujyana Kabutare Imana iramuruhura baranamubaze umwana baramuterura ariko nakoze ibitangaza nkora imirimo kugeza kuri isaha ngo turabatwa turi n'abakene ngo ntabwo yamwiteye undiragisi jundi twapfuye nyine yambwiye ati abundi bano bose avuga ati wowe uriya mukobwa iwabo n'abakene nta bushobozi bafite ntuzamutware kuko yamutse umutwaye ntabwo waguteza imbere yabimbwiraga mba ataranerinda ariko nyine amaze kunenda yasanyanga agati nzagufashiza iwanyu singushakana singushaka ahangaha nzamufashiza aho uri nyine nabibona ntacyo kimwe nzajya nkumarira Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro Pantera irakora arena no yarakonkube idugudu agakina kagari karango ah murenge wa mukora ni meza kibazo ufite nuko mbi wacu nyirembana nyine ni kuvuga ngo mba mu rugo kuko nta bushobozi ufite nyine bwo kurera umwana nabyaye isenye twabanaga Kigali yanerinda maze kunenda inatanyanga nyine ubu ngubu nyine ifite undi mugore nyine ngiye yasanyanga nyine ubu ngubu ndi mu buzima bubi tubwire uburyo wagiye Kigali n'uburyo wahuye na n'uwo mugabo I Kigali kugira ngo tuhahurire ngiye yankuye n'ahangaha birangije nayo tugeze yanerinda abaranyanze bandamanutse nza mu rugo yagukuye n'ahakubwira ko mugiye agiye nyine ku nyine ko njyanye mu kazi ko mu rugo tugeze na anyine ashya nyine mu rugo turabana nerinda kunyine itamana kigari se kazi ko mu rugo warakabonye nasanza mbeshya nyine nasanza mbeshya abaranunza banerinda amaze kwinera nyine bandamanutse nje mu rugo none nyine ubu nta bushobozi ifite bwo gutunga nyine umwana nyine uko twagiyeyo uko uramwana mubye muri 2017 none namubyaye yanenda afite 19 twabanye y'imyaka ibiri nyine amaze kunenda nyine baranyohereje nyine nza mu rugo agasigarayo ariko ni ukuvuga ngo nyine amaze kunyohereza nyine yagumije arafasha ngiye no kubyara nyine arafasha arampemba anankoshereza nyine birangije nyine baranyanze ashaka undi mugore ubu ngubu ntabwo tubana yakuteye ndakubwira ko muzabana byagenze muzabana nyine hariya amazu ye ngariya hariya ntabwo ugize anunga n'umusaha rimwe aho nyine aho yamanukiye nyine ubu ngubu nyine afite undi mugore wa kabiri ni we bibanira yakubwiye ngo icyo agiye gushaka undi ntabwo ugize abimbwe nyine arabimishe ko afite undi mugore nabimenye yamushatse njya mu bayobozi abayobozi noneho baramvuganira bamusabira inkunga ubu ku kwezi ama 5,000 5,000 si ubona bigufashe cyangwa 5,500 nyine yabimaye ariko nyine ukwezi kujya gushira nayamazemo kubera ko nyine akazi kanabuze nta kazi mbona ko guhinga nta ko kujyana kamwe mbona ukwezi nyine gushira nyine nayamazemo ndane na kamwe 1,000 bwacya nyine nakamwe 1,000 gutyo gutyo nyine katinashiramo nyine burundu katashiramo umwana papa we nagara amwandikisha icyo yime no kumuhindeza yo kuyanze kumwandikisha kandi ubu ngufite imyaka 3 n'amezi 2 yanze ku yafite imyaka 3 n'amezi 2 ntagara amwandikisha akubwira ngo iki yimubwiye ko amwandikisha embe mu bwati se kubona umwana ari kurenza igihe cyo kumwandikisha ahita ambwira ati nyitondesha nzamwandikisha haracyarekara kuko nk'uko nyine abambwira nkahita nyine nigendera nyine kuko nakundi nabigenza ubuzima uko mbayo mu rugo ngera uko nirukase nabura akazi nkaburara n'umwana
kwa ko nyine ndagenda bakambwa ati nta kazi ushoboye gukora dufite umwana ko nyine nkaza nkaburara no nkaburara nyine burundu burana pana yigiyemo kapira ku imyaka 5 kapira ku imyaka 5 ndagafite bana nande bano umukecuru wari mama wanje na papa wanje turabakene aho tuba turakodesha na amafaranga yo gutanga tubona Nama fanga tuwana nyo gutanga kwa kuweka nyina kazi kaya nabuze na kazi kasige kabone kamuri chiji. Mrao neza. Makuru. Makuru nyo ndu mchene. Mwachi ze mchichuro cha gata. Nuhu anji. Mwachi ze mchichuro cha kabili. Hakunu meze. Njaro kona chishuro. Na ibona. Masasa ngarijamu. Ngarijamu jendi chiego. Yakubi yakubi jamu jendi chiego. Uyungu uyu. Uyaji ichigari. Agiye Kigali ahura n'umuntu aramuhemukira mbese amutera inda ariko kubera Imana mujyana I Butare mbona umwana arakize nta kuntu akoze nakoze ibishoboka kugeza kuri isa ariko nta kintu amumarira pe turabakene nta gasambu dufite n'inzu yonyine umugwanje ni umukene yaragurishije yubaka inzu y'ibyumba bibiri icyumba na sa niyo turimo nta karimo dufite turya nuko dukinshura nuko twibereye urabona ko ndi turabakene ko yancitse asa nari kubigenza nakuntu ari kubigenza agiye kugenda yarambwiye ngo agiye gushaka akazi I Kigali aje ubwa mbere yaragiye aragaruka ubwa kabiri aragenda ku nshuro ya gatatu aza atwite nanjye nta kuntu nari meze nabyakira nk'uko mbibona nanze kumuterana ngo mutere agahinda nakoze ibishobotse mujyana ka Butare Imana iramuruhura baranamubatse umwana baramuterura ariko nakoze ibitangaza nkora imirimo kugeza kuri isaha turi kumwe nuko bimeze umuteye ndasuramuze araho ngaho mu kabuga ngo nwitware giseregi nwitware gisa aho ngaho ngo aracuruza aratuya muri ayo mazu hanyuma aramuhemukira ayongera ashaka abandi bagore aramuhemukira kugeza kuri isaha ariko umwana yaremeye n'ubu turamurera ntabwo yansigira umwana wagende nanjye nta bushobozi mfite njya nuko nakinshura ntayibona icecekera nuko bimeze ngo turabatwa ngo turabatwa turi n'abakene ngo ntabwo yamwiteye undiragisi jundi twapfuye nyine yambwiye ati bite abundi bano bose bwa ati wowe ura mukobwa iwabona abakene nta bushobozi bafite ntuzamutware kuko musumutwaye ntago aguteza imbere kubirangije atatereta undi mukobwa niyanabimbwira nabimenye wa musi yamucyuye de mu bayobozi barafasha ikinama n'indezo nta mwinda guri umwana nari gitenda ngurira habe ni giti niyo nje kumureba ubujyana nyihisha nkanamubura nkateraho ngaho mwana wundi tukanabura ara burundu yabimbwiraga mbataranera inda ko nyina amaze kunenda yasanyanga agati nzagufashiza iwanyu singushaka ahangaha nzankufashiza aho uri nyine nabibona ntacyo kimwe nzajya nkomarira nuko nguko nyina yambwira ngo sashaka ngo turabasaze ibintu byinshi cyane ngo ntabwo ngo yanyiteza ngo nabanje kumusebesha ngo yakubwiye ngo yavuze ngo iki ngo muri iki ngo turabatwa abihereza kwari twaje ahangaha aje kumubaza imfashanyo y'umwana ngo mwabatwamo ngo mwabakenewe ngo ntabwo mbashaka nibwo yishakira abandi bagore nibo nibo bari kumwe uyu mukobwa nabanza rero umwana nakura uko bazabikura nibo bakuze njye simbizi njye nta bushobozi mfite
niyumva yishakira umugabo aracyari mutoya nihangana rero umwana namara gukura bamujyana batamujyana kuko nge ntago yamu nange nta bushobozi mfite ntago umwana wamusigarana oya nta bushobozi ikibazo ufite ikibazo ubu nyine naba nifuza buvugize mwaba mwankorera nkukumvugira nyine bakanira inkunga abayobozi bakafasha kuko ni ukuvuga ngo hari iwacu nyine banditse ababyari iwabo bafata amafaranga buri kwezi ariko ngiye banzi kuyama ufite ngo umugabo ngo ngufasha ngo dufata ngiki kandi nta nkunga kuva ndabyara nta nkunga barama kugeza n'izisaha baciye amazi abayobozi y'iwacu nta kiki kimwe bafasha ngo uko bimeze umugabo kandi aguha amafaranga ama bitanu nyine akuru kuvuga ngo nyine nubwo yama rika yama ayama nyine iyo shonje nyine yarabuze akazi ndaza nkamwaka make make nyine akayama kuko zikwashya nyine kuko zikajya gushira akama nyine asigayemo umugore arabizi ko twabyaranye ariko uri kuvuga ngo niyo maza nza nyine afite ubwo ngo ati barate bahankubitira kuko nago maza nka mbere nyine nkuko nazaga nza nyine afite ibintu by'ubwoba nyine bwa ati barate bahatsinda na kuko iyo nja ugiye mu bura cyangwa naramubona tukavugana namubonye nka ujyana nyisha nka namubura burundu nkataha umwana ari kuriye nabuze uko nabuze uko mbigenza mukecu mukora iki gitungisha umuryango imiryango dukishura dukishura pe kwicira inshuro duhebye ubu ngubu yarose arandepanisha nanjye narose yahebye ndamudepanisha twicira inshuro umusaza nawe yirwa mu irango nawe ni umusaza utishoboye w'umukene aheba adaheba ariko twagira icyo turonka tukamuha kugira ngo atarare ubusa noheri uko imana izagushaka nitugira icyo imana izagera gutya tukabona amafunguro tuzifata neza kuri noheri nituyabura kandi nibyo nyine tuziryamira nonese ko nta bushobozi dufite oya imana ibahe umugisha Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro.